umugendera kizahabwa serivisi yaramaze iminsi asiragiraho yatanze ruswa yasabwaga se hagati y'imyiteguro yo gusubukura club y'urubyiruko yo munsi y'umunyinyira rimbanyisha Nyarurembo n'urunana gukomana yanjye ariko se budense ndi wowe uguruka gutyo sha ni nge wanye ni nge unyaruka gutyo amasaha yansize pe amakuruse sha amakuru ni meza yewe biragaragara ko yagusize pe uzi ko utari wanambonye reka da nta kukubona umutima amaze kugera mu ishuri ubu ndareba iminota ibura ngo zigere nayihuza naho nsigaje kugenda nkabona ntibihura pe none se ko wakererewe we sha zirabura iminota mike pe Shasa ubwo nakubwira ngo byagenze gutanye nakazi ko mu rugo iwanjye kaba kamperanye yewe bibaho rwose uzi guhabana ibiryo bakabyanga ukibaza niba bare kukigendera cyangwa niba bibaha kungufu bikagushobera yewe kwita ku bana batonda bizi bude wavuze uti ndahekanara yewe biragwenda byumva pe ariko nakundi nyine no kwihangana ihanganye se shanagira ntanye kurwishigisha rusoma eka nawe uvuga gutyo urakabije None se ku Imana yaguhaye abana bari kubanga we byihoreranye none se Imana niyo yambwiye ngo mbakurikiranye kuri ya nta n'umwaka uciyemo nange ubu ndicuza icyatumye ntafata uburyo bwo kuboneza urubyaro ngo mbyare undi mwana byiburu wa mbere yigiye hejuru oya wikwicuza byararangiye yewe ahubwo ufata ingamba ku wa gatatu ngo wa gatatu ntacyo mvuze ntiteranya ahubwo nyibwirira ibya ya gahunda yo munsi y'umunyenya esha bigize ahantu heza pe urebye igisigaye no gutumira abantu bangombwa ubundi tukayifungura ku mugaragaro ubu muntu nsigaje gushaka ni titireri wenyine ni byiza pe titireri nawe koko ni umuntu wingira kamara mu gikorwa nka kiriya akaganiriza urubyiruko kubijyanye n'ubuzima bw'imyororokere yego sha ikibazo nuko mbona aho ari umugabo uhuze sinzi ko nzapfa kumubona rwose sinzamufatisha bude uzagerageze nta wamenya hari igihe bizakunda kandi amahirwe masasha no kuri Imana izabafashe bicemo ye Cedri ndakumva mere kugize amasaha rukiryamye nari nkiryamye ariko ndabyutse tu urebye nabirenze nasoni ngo ntabirenze urebe igihe ubyukiye hakuye umwana nzamugire nte koko habaye kise kandi ko nawe ukunda kwikoroga mere Nunda kwikoroga gute se Cedri? Ko ahubwo ari ushaka kunkoroga. Niko. Wikigiye nisangaye. Hasamfite. Ariko se ubusi nka sambere gucyora. Ubuse cyo giye abandi bantu bagira kwiga. Cyangwa ntaryusha ka Cedri? Mbimenyerwa sisinzirwe no kongera gutakaza amafaranga ngo ndishyure umwana udashaka kwiga. Ndashaka da, navamo makuru kise. Ngira ngo uragifite aho ruzakora. Wese cyo cyatumye uryamye ukageza aya masaha kandi uzi ko ufite ishuri. Reka nta shuri nasibye. Ngo nta shuri wasibye gute Cedri? None se abandi bana bagiye kwiga wowe bagakonja wenyine? Kuri uyu munsi twebwe nta somo tuba dufite kugeza saa yine rigaho. Niba nta masomo ufite se ntabwo wagira ngo ube wicaye mu ishuri aho barimo bazira bagusangemo. N'ubundi urebye ngiye gukaraba mpite ngirayo. Nyamara wa mwana we Cedri kamubwiye ndakureba ukanshisha. Sinzi niba ishuri ikindi uzakora icyo ari cyo. Ubusa ubona nyiri umwana utazi icyo ishuri rimarira umuntu mere. Iyo nkureba ngira ngo ntacyo uzi. Umenye ko umunsi wavuye mu ishuri nta kintu kizakurikira uretse kuba isariguma yo mu muhanda. Aha nakuriva no mu muhanda. Yewe gukore. Uyu se ko mbona ari miturire wo ku murenge wa Mpagari iki? Allo? Allo? Ni mugeni tuvugana? Yego niwe. Amakuru se ko mumpamagaye? Ngwino hano aka kanya ku biro by'umurenge. Ku biro by'umurenge akakanya ko nari mbifite muri gahunda y'umunsi ra ndakubwiye ngo za hano ku biro by'umurenge yewe none se wese nkabanze nkabe uwo nguza ko nta kuntu nari meze muge ndakubwiye ngo nyitaba hano ku murenge mu gihe kiterenze isaha kandi nta kindi nshaka kuvugana nawe ego ko mana ari amahoro subwo niwangu icyo mushakira ko n'undi ubu turi kuvugana nta mwanya mfite wo kuvugana nawe kuri telefone muge uwo ngwino ku murenge ibindi turabivugana uhageze Nuko nyihangane hari igihe akazi kaba kambanye kenshi cyane. Oya nta kibazo. Icyangombwa no kubonye umwanya ukaza. Ariko si byiza ko umuntu yagutegereza igihe kinini kandi uziko gukeneye. Yewe birumvikana ariko nawe rwose sinakurenganya uri mu zindi nshingano. Urakoze kunyumva. Amakuru se turagufasha gute? Njye nitwa Nyensi, nduwo mu kagari ka Nyarurembo. Iwacu rero twagize igitekerezo cyo gufungura club y'urubyiruko. Bagize igitekerezo cyiza pe. Ni byiza ko urubyiruko rugiraho ruhurira. Rukaganira ku bibazo birwugarije. Murakoze gushima igitekerezo cyacu.
uburere cyari kinzanye kwari kubatumira kugira ngo ku munsi wo gufungura ku mugaragaro iyo club muzabamo hari rwose ngaho rero ngiye titirerise yego pe twashatse ko namwe mwabamo hari rwose mukagira ubutumwa mugenera urubyiruko rwacu ubwo se ntiwibeshyanye si we ngira ngo ibyo biri mu nshingano z'umukozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu murenge yewe na sosiyare twaramutumiye ariko turashaka n'umuntu usobanukiwe ibya sante waganiriza urubyiruko ku bijyanye n'ubuzima muri rusange ariko anibanda ku buzima bw'imyororokere niba harimo kuganira ku bibazo by'ubuzima birumvikana njye numvaga ari club igamije kuvuga ku byo kwiteza imbere ikoranabuhanga ibintu nk'ibyo byose mbese bihuza urubyiruko nibyo nabyo tuzajya bitubivugaho ariko cyane cyane duhangayikishijwe n'ubuzima bw'imyororokere mu rubyiruko rwacu pe icyo ni ikintu kiza mwatekereje nanjye nzaba mpari rwose kugira ngo nibutse abajene ko hano dufite n'icyumba cy'urubyiruko kandi mbona batacyitabira kutakigana rero nibyo usanga bitera ingaruka zirimo gusama inda bakiri bato kuzitera batabiteganyije kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina n'izindi ngaruka zitandukanye zituruka ku bumenyi buke birumvikana ko hari amakuru menshi bakeneye guhabwa menshi cyane rwose kandi natwe bakuru rega hari ibyo tuba tudasobanukiwe urakoze cyane kwemera kuzitabira ibirori byacu rwose nta kibazo ibyo ndumva nanjye biri mu nshingano zanjye ahubwo icyo ngusaba ni ukugenda noneho ukandika ibaruwa intumira kugira ngo nzabashe gusobanura aho nanjye nagiye nta kibazo rwose ibaruwa yo nshatse rwose n'aka kanya nahita njya kuri reception nkayandika nkasiga nyitanze mwaramutseho muyobo nyanyanyanyanyanyanyanya naramukijweho n'utwawe se icazwaho ngaho ngiye gukomanda nanugusuzanya se byibuze muyobo nsuhuza uransuhuza se ngumike wagiye gusuhuzanya na gitifu wagiye kundi gawe se ese kumva mwarakaye cyane ntararakaye ntarakara se niko mugiye ni wowe wagiye kubwira gitifu w'umurenge ngo nakwatse ruswa njyewe mugeni reka ndarengana nanaho twahuriye apfa mbese ukapfundikanya amagambo cyakora nabaho nabonye umugore w'injiji bujiji umuntu umugirire neza mwereke uko abigenza kugira ngo amadosiye yihute aho gukora ibyo umubwiye ajye kurega koko ese ko wareze wungutse ikima ntabwo nakureze rwose sinzi impamvu wishyizemo ko ari njyewe kandi nawe nahuriye na gitifu nta wundi ni wowe mugeni kuko yabimbajije umunsi wakurikiye igihe uva hano nkubwiye nishaka akantu turebe uko twabyihutisha nawe uruhuke guhora usiragira uza kureba niba byaratunganye none sinari nabyemeye ko ari uko nageze mu rugo ngasanga nta kintu mfite ntagifite ni ukuri nyizeye ibyo sinabikora rewe nizere umugambanyi ahubwo se mbwira ko ushaka kunyirukanisha niba nyirukana uzahita uzufata aka kazi mbega amagambo akarishye we yambwiye niba ari umwanya wanjye ushaka wahuguye mu mahoro ntabanje kwirukana cyangwa umbwire nimba uzagaburira abana banjye n'umugore wanjye ukabatunga nibamara kunyirukana ni ukuri njyewe ndi kurengana pe ibyo uvuga nakoze nawe nahuriye nabyo reka nkubwire mujye nikurugutura unyumve ni wowe nta wundi wagiye kundega ubwo rero ukenyere duhangane nibaramuka banyirukanyije uzamenya neza uwo ndi we isura yanjye uzayibona ubundi ntabwo nzi ese ubwo wazangira n'abejeje mabwiye sinaba nziza ubusa koko wabanje ugakurikirana neza ibyo bintu ukamenya uwo byaturutseho rwose ukareka kunyishyiramo ubusa kandi ndengana apu ngaya amadosiye yawe yari yaraheze akira fatwa yasinyeho ubona uko ujya kugenda uregaguzwa ngo ntanga serivisi mbi murakoze gusa hano nari nazanye n'umuti w'ikaramu nubwo ari muke jyana utwo dufaranga twawe sindya ruswa di ntabwo rwose ari ruswa nagashimwe nitwaje rere we genda ubwire uwo muntu wagutumye nguze kumfata amashusho nakira utwo dufaranga twawe ko yafashe ubusa none se ngusekeje tutaranavugana koko nyaze ndakumva maze umwanya nshaka imboga hano none wabona igihe urukira ajyaganyega nakwitegereza zimana umuntu nkongera nkunama nakunamuka nkabona igihe urukira ajyaganyega nana habuze gato ngo wiruke iwe umva
Nari mvuze nti reka izi mboga nzireke maze niyirukire nuko ngiye kubona mbona ubombotse mu gihuru n'udukwikwica gato. Mana we. Ceceka. Gushaka inkwi zo guteka biravuna. Ariko none izo muri iki gihe cy'imvurirwa noneho zirakagenda zizabone. Gutora inkwi nyirabazo ndabizi rwose. Ntabwo ari ikintu cy'u Rwanda. Yewe. Cyakora njye ubu ngubu nagize umugisha rwose. Singihangayikishijwe nazo cyane. Nawe wabaye umusirimu usigaye ucana ku mbabura. Mbabura se nashobora kuyidomeka nk'uko mbona bayidomeka ikakanyira abazu. Reka reka. Nange byari binyobeye. None se wabonye iki gituma utagihangayikishwa n'inkwi irangwi? Aho usigaye afite rondereza. Kandi nk'uko bayivuga ni rondereza koko. Uzi ko ucana urukwira umwe rugahisha inkono? Reka ye. Nukuri. Nukuri pe. Ubu ngubu mfite utwase nkatungahe tubiri. Nta kibazo ngira rwose mba nzi ko zizantekera iminsi nk'ingahe. Ariko nanjye sinzi uwo nabyumvanye ngo rondereza ni nziza rwose zikoresha inkwi nkeya. Ese ugira ngo ni inkwi gusa ironderereza nyabazu? Yewe icyakwereka no mu gikoni cyayo. Hameze hate se? Yego ko haba hakenkemuye neza cyane ku buryo n'umuzungu yahanywera amata. Ariko noneho rangwa idura kabye. Ntabwo ari ugukabya pe. Igikoni cyose se igikoni. Yego ko mana. None se nyirabazu ugira ngo igikoni cyarondereza basangamo yamirayo ibiri mu nguni zose. Biba bimeze bitari. Reka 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 da. Imyotsi se yabivuye he ko imyotsi aba ari mike cyane. Uragiramo ukaberwa niba ari mu gikoni ugeze cyangwa niba ari mu cyumba cyawe maze. Uzi ko byatuma mfata gahunda yo kuza kureba iryo terambere ryawe muko. Mukuri da. Ese uracyakanuye firi? None se nari gusinzira utaraza ngo turyame. Reka nabonye igihe waziye nkeka ko wari unaniwe cyane ushaka gusinzira. Nabyo nabishakaga ariko nakurindiye ngo uzumfumbate. None se ubwo iyo uza ukamfasha ndyamisha abana njyenyine nkosore isuzuma ntegure n'amasomo nzigisha ejo wiryamiye koko ngo urantegereje. Ubwo se muri ibyo ubwo nari kugufasha ikibude? Sinzi ibyo wigisha ngo nari kugufasha gukosora. Sinzi ibyo uzigisha ejo ngo nze ngufashe gutegura. Ubwo urumva utandenganya koko? Ubu si mfasha kugaburira abana no kubajyana kuryama ntiwari kubirangiza nanjye maze gutegura no gukosora tugahita tuzira rimwe mu buriri. Naje kuryama nzi gusigaje kugaburira abana ukabaryamisha gusa. Ibyo bindi rwose sinarimbize. Nta kundi nyine byose nabyimenyeye. Ngaho ugira hirya nanjye nihirike. None se ndigira hirya gute ahubwo wowe igira hino. Oya firi igira hirya rwose w'imbangamira reka nirambararire. Urarinda kurambara kubera iki uri kumwe n'umugabo wawe waje ukaryama? Ndyama se ndyama iki ubu munaniro ni uwatuma ndyama? Ese hindukira rwose ureke kuntera umugongo. Oya firi mbabarira rwose ndeka pe. Kandi nkundi wakwigira hirya ukareka no kunyegera cyane. Ariko se mutiye kukwegera sibwo ni ikibazo? Ni ikibazo ndetse gikomeye cyane. Wandi yo bikunda nkabona ahantu niryamira genyine akaboko nkagashyira hariya kandi hariya nashaka sinaniyorose. Ariko si ubwo ibyo wigira ni ibiki koko budensia? None se urashaka kuvuga ko n'uyu munsi nta kintu mpimira? Ariko ubu urabona ameze nk'ifiri. Nananiwe rwose mbabarira iyo gahunda ntindimo. Ariko noneho rwose sinzi ikibazo ufite. Ejo gahunda ntiyari kurimo. Uyu munsi gahunda ntikurimo. Ubu se rwose ibyanjye nawe rwose birarangirirashye. Bizageraho bikunde. None se nzajya mpora nihatiriza ibintu bitandimo. None wowe nta nibyo ushaka. Ningeho ubu bishaka genyine. Si ibyo mvuze wimbeshyera. Mvuze ko usanzwe umuntu abikora abishaka iyo atabishaka bireka. Niba muri iyi minsi rero bitari gukunda, ndira igihe nikigera bizongera byemera atari ukurinda kubihatiriza. Ubu ndari nyuma y'urugo rwanjye nanone. Izi mpaka za Filipo na Budensiyana zirakemurwa n'iki? Ntuzacikwe n'ikinamico urunana y'ubutaha. Ikinamico urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'Ingobyi Activity na Aurora Wihaze. Mukayikurikira kuri Radio Dis ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11:00 z'umugoroba. Ikinamico urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64.
Mushobora kandi kunyisa ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo urunana. Dusubikiye ikiganiro urunana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.